Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyashya. Bukeye uwo mugabo aza gupfa. Hashize iminsi na wa mugore arapfa, abana basigara bonyine. Nyashya na Baba bigira inama yo kujya kuba mu ishyamba, bakajya batungwa no gutega utunyoni. Umuhungu ashakira mushiki we akazu mu rutare bageze mu ishyamba. Umuhungu akajya abyuka mu gitondo akajya guhiga utunyoni, umukobwa agasigara aho ngaho. Umuhungu akaza nijoro, yaba atahutse akaririmba ati: "Nyashya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ni akawe nanjye, nishe agaturo ni akawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Mushiki we akabwira urutare ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rukabaruka, Baba akinjira, akazana utunyoni bagateka, umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya. Bwacya mu gitondo igihe cyo mu bunyoni, musaza we akabaduka agasubira guhiga utunyamaswa two kubatunga, akica agafundi, akica udukwavu, akica agakware, bwakwira agataha. Yagera kuri rwa rutare akongera akaririmba ati: "Nyashya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ni akawe nanjye, nishe agakwavu ni akawe nanjye, nishe agafundi ni akawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Nyashya ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rukabaruka, musaza we akinjira, bagateka bakarya. Bwacya mu gitondo agasubira guhiga. Bukeye haza igipyisi cyumviriza ibyo Baba avuga aririmba. Umunsi umwe kigerageza kumwigana. Nyashya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ni akanjye nawe, nishe agakwavu ni akanjye nawe, nishe agafundi ni akanjye nawe, akanini karimo tuzakagabana. Wa mukobwa ati: "Iryo jwi ko atari irya musaza wanjye?" Aricecekera, cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana Baba. Nuko kiraza kirahamagara, umukobwa yumva ijwi ni irya musaza we, aravuga ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rurakinguka, abona igipyisi kiraje, ati: "Ye data we!" Ashya ubwoba. Nyashya atangira kubwira icyo gisimba ati: "Sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede?" Igipyisi kikamusubiza ngo: "Turakakudegeda mu nda." Nyashya akongera ati: "Sogoku, ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza?" Igipyisi kiramusubiza ngo: "Yego mukaka wanjye." Wa mukobwa afata ku ngo akaranga utuyuzi ati: "Rero sogokuru, urutare ukarujya hanze ni urwawe, urutare ukarujya mu mbere ni urwanjye, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye." Warupyisi iti: "Ndabyemeye." Nuko akaranga za nzuzi, uruyuzi rumwe rurataruka rujya hanze. Nyashya ati: "Ngurwo urwawe ruragiye." Cya gipyisi kiribuka kijya hanze. Wa mukobwa ati: "Fatana rutare." Urutare rurafatana, umukobwa aguma aho, cya gipyisi kiragenda. Maze musaza we aza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza, ati: "Nyashya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ni akanjye nawe, nishe agafundi ni akanjye nawe, nishe agakwavu ni akanjye nawe, akanini karimo tuzakagabana." Nyashya abyumvise araceceka, agira ubwoba, agira ngo ni cya gipyisi kije. Musaza we arongera arahamagara, mushiki we aza kumva ko ari we, abwira urutare ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Baba arinjira, asanga Nyashya yagize ubwoba, ati: "Ni bite?" Undi ati: "Ndeka, aha haje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara, maze nanjye nti: 'Baruka rutare Baba yinjire.' Urutare rurakinguka." Mbona hinjiye igisimba, ndakibwira nti: "Rero sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede?" Kiransubiza ngo: "Turakandegeda mu nda." Ngo ukarangire se utuyuzi tw'impaza? Ngo: "Yego mukaka wanjye." Ndakibwira nti: "Urujya hanze ni urwawe, urujya mu rutare ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye." Noneho uruyuzi rugiye hanze, ndakibwira nti: "Fata." Cyirukiye hanze, mbwira urutare rurafatana, kimbwira ko nikigaruka kizandya. Musaza we bukeye bwaho yirirwaho, yirirwana icumu n'umuhoro, agira ngo nikigaruka cyica, ariko cyari cyabumvirije kimenya yuko ahari, nticyaza. Agitegereza iminsi 3 nticyaza. Inzara ibishe ahinduka mushiki we, atumenyera ubwoba bwari bwakwishe. Nuko ajya guhiga utunyamaswa. Igihe atarahiguka, cya gipyisi kiragaruka, kirongera kigana ababo, kiraririmba nk'uko cyari gisanzwe cyarabimenyereye. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo nirukinguke. Agiye kubona abona hinjiye cya kinyamaswa, ati: "Ntabwo, noneho ibyanjye birarangiye." Akibwiye ngo agikarangire utuyuzi, kiti: "Ntatwo nshaka." Gihera ko kiramurya. Musaza we aza kuza asanga cya gipyisi cyariye mushiki we, ahamagaye abura umwitaba, abwira urutare rurakinguka, arinjira acana mu ziko, arabutswe ku rusenge rw'urutare ukuguru kwa mushiki we, akeka ko yahagiye kubera ubwoba, ariko akumva amaraso amutonyangira, arashishoza asanga ari ukuguru kwa mushiki we cya gipyisi cyashigaje. Nuko araraho aryama ataryamye, bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo aza kuvumbura cya gipyisi, agiye kucyica kirabanza kiramubwira kiti: "Banza uce aka gatoki ukuremo nyogosenge nariye, uce n'aka ngaka k'iburyo nako ukuremo so wanyu nariye, uteme n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe." Baba abigenza atyo, akuramo bene wabo, arangije agitera icumu aracyica, anyaga ibyo kwa cya gipyisi byose, nuko araboneza aritahira. Si njye wahera, hahera umugani.